Hantu bwerekeza. Nanyweye inzoga z'amoko yose, nanyweye Mützig, nanyweye Heineken, nanyweye Guinness, nanyweye Amstel, nanyweye Primus, nanyweye amayoga menshi cyane, kandi nyigurira kubera ko nijya wari warasigaranye amasambu y'iwacu, nkajya nengesha inzoga amajerekani 5 nkayajyana mu kabari, nkazayanyweramo yose, bakambwira ko wasinywe nk'amacupa nk'ane. Icyo gihe ibyari bindimwe nta gahunda yo gushima Imana byari bifite. Bwana asifiwe. Iyo rero hariya mu byaha uri umusinzi ukajya mu kabari, ubwo wajyanye amajerekani 5 mu kabari wakicupa, nyirakabari nawe akihira irindi naryo akarikwandikaho, nyina yaza akamuha irindi naryo akarikwandikaho, nyirasenge yaza akamuha irindi naryo akarikwandikaho, mwene wabo baza akabahaye amacupa nawe akayakwandikaho, bakaza kukubwira ngo amajerekani 5 wayanyweye, kandi ntiwabihakana uba wasinze, bakubwira ukuntu wayanyweye ukaza gushiduka byawaniyemo. Ndashima Yesu, ndashima Yesu, umumera icyubahiro Yesu. Ubwo buzima bubi busa butyo bwiyongeraho kurwara amavunja, ndwara amavunja, ibirenge biratambama bimera nka kupa kupa zikupa kupa ibyatsi. Ndagagara ngiyo ngiyo, ndahwera, ndaremba. Ubuheri nabwo bufatiraho aho amavunja yageze, ubuheri bufatiraho buraza, bya bindi bita shishikara ushime biranzahaza, nkaraba amasabune yitwa Merimed, nkaraba Protex, nkaraba Dawa, kugeza ku rwego nkaraba amazi ashyushye nkajya nisiga amamesa avanze na simikombe. Mwa bantu b'Imana, ndashima Yesu. Haleluya, haleluya. Abantu bibuka hano Yesu yabakuye, mwahagurutse mugatera haleluya. Imirimo y'Imana ikomeye. Dawidi aravuze ngo wa mutima wanjye we, wa mutima wanjye we, shima Uwiteka. Mwabindi mwe ayigama dore zimana cicumi. Ijambo rya kabiri, ijambo rya mbere Dawidi yavuze ahari ari gushima, yavuze ngo niwe ukubabarira ibyaha byawe byose. Bwana asifiwe. Yesu Kristo niwe wenyine utubabarira ibyaha byacu byose. Ibyaha byose ufite, uko wumva biremereye bingana bite, uko wumva uremerewe no gukiranirwa bingana bite, Imana yiteguye kukubabarira ku rwego rwo hejuru. Dore zimana icyubahiro. Imbabazi z'Uwiteka, haleluya, zigaragare muri iri teraniro mu izina rya Yesu. Ngo niwe utubabarira ibyaha byacu byose, niwe utubabarira twamucumuyeho, iyo twakosheje, iyo twakoze amakosa. Abantu bajya batubwira, batubabarira bagashyiraho ariko niwongera, ariko imbabazi z'Uwiteka zihoraho iteka ryose. Tumuhereze icyubahiro Yesu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Niwe ukubabarira ibyaha byawe byakiraniwe byose, agakiza indwara zawe zose. Bwana asifiwe. Iyo tumaze kwarwa ibyaha nta kindi ijambo ry'Imana ritubwiye ko imbabazi z'Uwiteka ziherekezwa no kudukiza, imibiri yacu nayo ikaba mizima, tukaba abataraga, tugakorera Imana twuzuye, duhimbaza Imana. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ijambo rya gatatu ryavuze ngo agacungura ubugingo bwawe ngo butajya muri rwa rwobo. Ayiga Mana, haleluya, haleluya torero, haleluya torero. Hari urwobo rurerure cyane, hari urwobo rurerure cyane rwiteguye kuzakira abantu bose banze kumva ubutumwa bwiza, rwiteguye kuzakira abantu bose banze kwizera Kristo. Hari urwobo rurerure narugereranya nka gereza ikomeye Imana izahaniramo abanyabyaha banze kumva ubutumwa bwiza. Ariko haleluya, uyu mugoroba ndagutangariza ngo imbabazi z'Imana zikuriho. Uyu munsi wa none Imana iraguhamagarira kugira ngo uze, Imana igukize kuzajya muri urwobo rw'iteka, igukize kuzajya guhananwa n'abanyabyaha bandi, igukize kuzajya mu rwobo rw'irimbukiro, ahubwo ubone ubuzima, ubone ubugingo none n'iteka ryose. Amen. Duhereze Imana yacu icyubahiro. Haleluya. Imana iducungura kudukiza urupfu rw'iteka, Imana iducungura kudukiza kurimbuka, Imana iducungura kudukiza kuzajya ikuzimu. Ngiki kintu twacitse abizera, ngiki kintu Imana yadukoreye torero. Bwana asifiwe. Abaririmbyi haleluya, muzamure ibiganza byanyu twebwe, muzamure ibiganza byanyu. Maze rero Nitujya tuba duhagaze aha ngaha mujye mushyigikira amavuta y'ijambo ry'Imana, mwirinde kurangara kuko tuba tugeze ahantu hakomeye cyane. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Imana yadukijije kurimbuka byiteka. Ijambo rya kane ryavuze ngo akakwambika imbabazi no kugirirwa neza nk'ikamba, ngo agahaza ubusaza bwawe ibyiza, agatuma usubira mu busore bushya umeze nk'ubw'ikizu. Ndasoreza dore zimaraje icyubahiro. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Haleluya! Imbaraga z'ijambo ry'Imana zirakungahaye ku rwego rwo hejuru, hahandi nyuma yo kubabarirwa no kwezwa no gutunganywa, Imana itwambika imbabazi zayo nk'ikamba, ikazitwambika tukazambara. Bwana asifiwe. Kandi Imana ngo ikaduhaza mu busaza bwacu. Hari umuntu umwe, haleluya, haleluya, hari umuntu umwe twigeze kubona hano na Goreti twicaye hariya, ntabwo muvuga, arambaza atari kuriya muntu ibyo bimeze bite? Ndavuga nti uriya ni umusore wa Yesu, Imana cyamurindiye mu buntu bwayo. Haleluya. Tugenda tugira amakakama n'ubwiza turi muri Kristo Yesu, tugira itoto, tugira itoto, tugira itoto, tugira itoto. Mu gakiza harimo ubwiza, mu gakiza harimo ubwiza, mu gakiza harimo ubuzima, mu gakiza harimo imibereho. Najya njya iwacu mu cyaro hepfo yo ngaho za Rutare, nkasanga abantu twiganye babaye abasaza, bamwe bakutse amenyo, hari uwo gusanga ariciye ikiganza ngo umujinya wamwishe yica akaboko. Imana itugire neza cyane. Hari abandi bakutse amenyo, abandi baragagaye, barahwereye. Uyu munsi wa none turi muri Kristo Yesu, turagenda tuba abasore, tuba abasore, ubwiza bw'Imana butuzaho. Agaciro ni amavuta, amavuta y'agakiza iyo turiho duhinduka ibyaremwe bishya, duhinduka abantu bashya. Uko bucya bukira tugenda tuva mu bwiza twinjira mu bundi bwiza, tuva mu bwiza twinjira mu bundi bwiza. Ndaguhamagara mwana data, ukiri mu biyobyabwenge, ukiri mu businzi, ukiri mu buraya, ngo cika uveyo aho ngaho. Naho Satani yicira abantu, naho Satani ashaka kugutsinda, ngwino mu gakiza, nuhagera urahabona ubwiza buhari. Duhereze Imana yacu icyubahiro. Nari nzi ko ntazaseka jewe nari nzi ko ntazaseka, kuko amateka yansigiye amazina atanu akomeye, kandi iyo wampamagaraga ibyo ushaka naritabaga, nari nananayize abantu bose nyababwira. Irya mbere niko gupfa ntibarire, yazuka ntibaseke, useka bishatse, bisigazwa by'iminsi kazabagora. Amazina atanu. Numvaga nzahangayikisha abantu, numvaga nzazengereza abantu. Iminkanyari yari yaraje mfite imyaka 10 n'ingahe, naratagangaye, ndi umuntu wanutse, ndi umuntu wahumuye, nta bintu byo guseka, nta bintu byo kwishima, naragagaye, narahwereye, naragwengeye, ntangiye kugenda numva genda namenye nenda kuyamara, ariko maze kugera muri Kristo Yesu, agakiza kamaze kuza mu bugingo bwanjye, umwuka waramaze kuntahamo muri 99, umwuka waramaze kunyinjira mu mutima. Yo, ndanezerwa, ndanezerwa. Ayo mazina yose yimukiye yandi, amazina y'amateka mabi yimukiye andi mazina mashya. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Iyo tugeze hantu tuvuganira n'Imana, Imana yatwitira amazina, kandi amazina agahinduka ubuzima tubamwo. Bwana asifiwe. Dore Imana yaje icyubahiro. Ndagira ngo muri aka kanya ntatinze. Haleluya, haleluya, torero ry'Imana. Natinze muri uyu mwanya, ndagira ngo mpamagare umuntu uri muri iteraniro, abanyamasengesho. Haleluya.